Murakaza neza muri Zara Apartments, ahateganye n'ibyiza nyaburanga by'igishanga cy'amahumbezi cya Kacyiru, hahorana umwuka mwiza na view y'agahebuzo. Ni apartment nziza cyane zigeze kuri 85% zubakwa. Mu minsi mike ziraba zirangiye zose. Ab'inkwakuzi bamaze kubukinga. Nawe waza ukiguriramo apartment yawe, aho wakwishyura ukaba ubukinze mbere batarazimara. Akarusho kandi niko nta gucucikana, dore ko buri etaje igizwe na apartments enye gusa zubatse nk'inzu zo mu bwoko bwa villa. Bivuga ko ibyumba byose ari bigari, uhereye ku cyikoni, salon na salle à manger, douche n'ubwiherero bya rusange, ndetse na bedrooms eshatu, usibye iyo muri basement ifite ebyiri zihariye zose, ububiko bw'imyenda, douche n'ubwiherero byose bigari. Zara Apartments inagufitiye akarusho ka piscine y'indani yishyuhiriza amazi yayo, gym, sauna n'ibindi byinshi. Sanga ibindi bisobanuro kuri Instagram ya Ku bantu bakunda kubetinga, ubu ngubu mwashyizwe igorora. Ubu ngubu ushobora kuba wabetinga udafite interineti, telefone yose waba ufite. Icyo usabwa ni iki rero? Waba ufite telefone y'amatushe, waba ufite telefone iyo ari yo yose, mu gihe udafite interineti ushobora kuba wabetinga ku mikino ya football. Ababikoze nta bandi, ni ya kampani bita Wina. Icyo usabwa, ufata telefone yawe ugakanda *899# ukemeza, ugakurikiza amabwiriza. Icyo gihe wabasha kubitsa amafaranga no kuyabikuza yo wariye mu kanya nk'ako guhumbya, atari ngombwa ngo kubetinga birasaba interineti. Gana Wina cyangwa se ukanda *899#, ibindi byose birikora. Tubetinge mu rugero. Buri munsi ari gukubita agatuza muri kaburimbo. Umva kumucyurira, ati n'ubundi amarubozi bashaka kumwishyura ngo ni amafaranga yo mu Burusiya, n'ubundi ngo yaramanutse cyane. Umunyamerika aba agomba gukina filime. Batagerageje gukora porogaramu yari yiswe stage, abasitajeri bacu uko ari bane babura ubwenge, batakaza ubwenge, kuko yari porogaramu ifata ibana ikabagira amashini yica. Hari igihe rero umuntu umutoza akabura ubwenge. Abana bane bacu twari twafashe twabagize abasitajeri ngo batananiriwe. Abanyamerika bo barahagurutse barabikora ibyari byatunaniye. Bivuze ngo Abarusiya nabo bakoze wa mushinga, niyo mpamvu mbafashemo agapoze wo gufata abana bakiri batonya bakabatoza ngo bagire imashini zica abana. Birangira bicanye, porogaramu yabo irapfa. Ni porogaramu yari yiswe stage. Ariko ngo umushinga Abarusiya ubananiye, Abanyamerika bo bahise bawubyutsa barawukora. Nabo bafata utwana duto. Ni porogaramu yo gufata abana batonya tukabagira intwaro, bya bindi nyine Amerika yirirwa ivuga ngo ibisirikare ngo byo muri Afurika bimwe na bimwe ngo bikoresha abana bataruzuza imyaka. CIA yari yaratangiye gahunda yo gufata iryo jambo, ngwino tujyane nimba wifuza kubaho. Ubwo ni abantu barebye filime yitwa Terminator. Schwarzenegger nikabwira ka karaje kugatwara, ati naho ziteka nifuza iryo jambo kuzaribwira umuntu nanjye, ngo gukoresha night vision, kumva ibintu abandi batumva, gukoresha iby'itumanaho. Money. Ndi n'umuhanga mu by'amafaranga. Understanding how it works. Ndi umuhanga mu gutuma abantu basobanukirwa uburyo amafaranga akoramo. Buriya hari igihe abantu babazi ngo bazi uburyo amafaranga akoramo ariko bataraga. Abasaza bageze muri iyi myaka niko bavuga. Ntabwo yakubwira ngo mama wawe ni akantu k'agafaransa, akubwira mu Kinyarwanda. Nyoko ubwo yari afite imyaka 17 yarakubyaye, yaragutwiye. Mise mbyumva nakubwoyeho na mama ha. Nyine uhita ubyumva, kuba mama bamutumye akazi akajya kureba undi mugabo badafite icyo bapfana akamutuma mu kazi. Kuki mama ari weho yanyuzeho se ngo uze unshake? Yamubajije icyo kibazo ahita anyuzamo. Ah, nako ndabyumva. Ubwo Zemu ashobora kuba yarahemukiye abantu benshi, yarambuye benshi, yarishe benshi. Ntabwo wageze iyo myaka utarakora icyaha kinini. Retrieved from the Keretse nkatwe tuba twaririnze turi muri 50.